Neza neza mu masaha y'ikigoroba yo kuri uyu wa kane, tariki ya 1 Mutarama, umunsi isi yose yita Ubunani cyangwa se umunsi wa mbere w'umwaka, nibwo imihanda ya Remera, Kisimenti, Chez Lando, Sonatube yari yuzuye umubyigano w'ibinyabiziga byerekeza kuri BK Arena. Ingiro TV ibajije nyirabayazana w'ibyo byose, iza gutahura ko muri iyo nzu y'imyidagaduro yitwa BK Arena hagiye kubera igitaramo cyitwa New Year Groove gitegurwa n'umuhanzi The Ben. Gusa ibyo Ingiro TV yari yaketse yaje gusanga atari byo, kuko yari yatekereje ko haba hari match igiye guhuriramo amakipe abiri, kuko abagenzi bo ubwabo bari bisize insenda zivanze n'amarangi, vuvuzela n'amakondera, byose nakubwira. Gusa Ingiro TV yakomeje kubinjira gake gake, iza kumenya ko burya nyiri gutegura igitaramo yari yatumiyemo mugenzi we Bruce Melody aka Munyakazi igitangaza code 001. Nyiri gutegura igitaramo rero ariwe The Ben aka Tiger B Isamagwe yatumiye mugenzi we Munyakazi kugira ngo impaka zizacike. Ni nyuma kandi y'uko bombi bari bamaze iminsi bashyize hanze indirimbo zabo. Code 001 yashyize hanze yitwa Munyakazi, nagutinzamo Igisamagwe nawe ahita ashyira hanze yitwa Indabo Zanjye cyangwa se Impaka. None se impaka zaje gucika umugani wabo we? Reka dukomeze turebe. Ingiro TV nagutindiganya yahise itira ikarita y'urugendo, bayikoreza kuri bisi kugira ngo nayo ije kwera ijisho icyo gitaramo. Yagezeyo isanga koko nibyo, mama we! Cyari igitaramo cyayobowe n'abashyushyarugamba cyangwa se aba MCs babiri, aribo MC Lucky Nzeyimana ndetse na Anita Pendo. Mbere y'uko rero ba mwenyewe bagera kuri stage, babanje kubimburirwa n'abandi bahanzi bakizamuka mu muziki barimo Gisa Kiganzo, Aruto, Diezdora ndetse n'abandi benshi cyane. Igihe umwanya wawe nyir'ubwite wageraga, aho niho rwari ruzingiye, umwanya wo guca impaka nibwo wari ugeze. Muri ako kanya nibwo uwitwa Bruce Melody aka Munyakazi igitangaza code 001 yahise asesekara kuri stage mu rusaku rwinshi cyane, amashyi y'urufaya nibyo byifashishijwe n'abafana bo muri team Munyakazi kwakira umuhanzi wabo. Agashya kakozwe n'uyu muhanzi ni uko akiva kuri stage yahise ashyira hanze amashusho y'indirimbo yitwa Pompo yakoranye na Diamond Platnumz. Code 001 akimara kuva kuri stage rero, nibwo nyiri igitaramo The Ben Tiger B nawe yahise asesekara mu majwi menshi cyane, amashyi y'urufaya, telefoni mu bicu, nawe niko yakiriwe n'abakunzi be bavuye imihanda yose baje kumushyigikira. Mu gusoza, uyu muhanzi Tiger B yafashe umwanya wo kuzirikana ubuzima bw'abahanzi batakiri ku isi y'abazima, harimo Buravan ndetse na Jay Polly, ndetse anashimira abakunzi be baje kumushyigikira mu gitaramo cya The New Year Groove. Zandani ku mpande zombi ziracyakusanywa, haba ku ruhande rwa The Ben, Igisamagwe Tiger B nyiri gutegura igitaramo, ndetse na Bruce Melody igitangaza Munyakazi code 001. Icyo musabwa ni ukuguma kuri channel, subscribe, share nyinshi cyane, duhurire mu nkuru itaha tubatamo zandani zatangajwe ku mpande zombi. Izi ni mikoro z'Ingiro TV, njye ndi Nsabimana Cedric Rukundo aka NCR. Mugire ibihe byiza, asante asantene, turabakunda.